umurambo. Nyina ya Dahingimana yarabyanze amubwira ko n'ubukwe bwamutwaye amafaranga menshi, nuko Dranka aritahira. Bibutse ko Dahingimana ni umugabo wari waripfishije. Yabahaye umukino, umwe amuha gukina ari Fat Prince, hanyuma Zidaka amuha gukina ari Grand Duke. Uwo munefyu niwe wabaye Fat Prince. Hanyuma reka nkwibutse ko ukiri kumva indirimbo ya Singa ari Kadi, umuhanzi w'umunyabwenge akaba n'umusizi, ariko akabinyuza mu buryo bw'ibihangano by'indirimbo. Zidaka ko ishakira imitungo. Ubwo Gurusha nawe yavugaga ko ari umwana we, ariko Natera nawe akavuga ko ari uwe kuko yamubyaye. Gurusha nawe agasobanura ibihe bikomeye banyuranyemo, ndetse na Simon Shashava yari ushyigikira umukunzi we Gurusha. Yari yemeje ko aravuga ko umwana Mikaeli yamubyaranye na Gurusha. Natera nk'umuntu washongera Zidake igihe Grand Duke yaragiye kumwica kugira ngo Zidake yakire ikirego cye. Yabanje kubaka amafaranga we n'abavoka be, bamaze kuyamuha amafaranga menshi nibwo yakiriye ikirego cyabo, bavuga ko Gurusha yibye umwana. Gusa Gurusha